igikorwa tumaze gukora igikorwa cyo kubereka abantu babiri bakurikiranyweho ibyaha bigiye bitandukanye. Abo bantu babiri bakaba harimo Irma Nsengimana wari umuvugizi wa SNL yavuye mu Rwanda mu kwezi kwa kane umwaka w'2014 ajya mu ishyaka rya Sankara ryitwa Rwandese Revolutionary Movement RRM, akaba yarashinzwe communication. Iyo Irma yihuje n'ihuriro rya CNRD ndetse na MRCD ya Rusesabagina ku ngabo zaryo za FNL, aza no kuba umuvugizi waryo mu gihe Sankara yari amaze gufatwa ndetse akaba yaranigambye ibitero byo guhungabanya umutekano byabaye mu burengerazuba muri Bweyeye. Uwa kabiri yari Mutarambirwa Theobald wari FG wa PS Imberakuri rya Ntaganda ritemewe, akaba yaravuye mu Rwanda mu kwezi kwa gatandatu umwaka w'2010. Akaba muri MRCD bamaze gukora ihuriro rya P5 ajya mu ngabo za FLN, aho yari ashinzwe gutwara urubyiruko rw'Abanyarwanda abajyana uriya mutwe w'iterabwoba. Aba bose rero uko ari babiri bakaba bakekwaho ibyaha by'iterabwoba bitandukanye birimo kurema umutwe w'ingabo zitemewe iterabwoba, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, kuba mu mutwe w'iterabwoba, kugambana no gushishikariza abandi bakora iterabwoba, ubwicanyi, guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ndetse n'ibindi. Aba bakekwaho ibi byaha bavuzwe haruguru bakaba barazanywe mu Rwanda mu kwezi kwa 12 itariki 16 umwaka ushize, nyuma y'ibitero byagabweho n'ingabo za Congo mu mashyamba babagamo. Iperereza rikaba ryaratangiye kuri ibi byaha bakekwaho. Bose uko ari babiri bari abarimu mu bigo bigiye bitandukanye. Umwe yari umwarimu ku ishuri rya Etemu, undi yari umwarimu mu Karere k'Amajyepfo mu Karere ka Nyanza mu Ntara y'Amajyepfo. Bakaba barazanywe rero mu Rwanda umwaka ushize mu kwezi kwa 12 umwaka w'2019. Uyu munsi rero kwari ukubabereka kugira ngo mumenye ko tubafite muri ya gahunda yacu yo gusangira amakuru ndetse no gufashanya, kugira ngo muranabizi ko mu myaka yashize byagiye bivugwa ko aba bantu babuze, bishwe n'ibindi byinshi byagiye bivugwa n'ibitangazamakuru ndetse n'imiryango mpuzamahanga imwe n'imwe, ariko murabibona ko batari barabuze cyangwa se batanishwe, ahubwo bari baragiye mu bikorwa byo gusenya igihugu. RIB rero ikaba iboneyeho umwanya wo kwibutsa Abanyarwanda kwima amatwi abantu bose babashura mu bikorwa byo gusenya igihugu, aho kubakangurira kucyubaka. Ikindi dusaba abaturarwanda ndetse n'Abanyarwanda gusangira amakuru y'ibyaha ibyo ari byo byose ndetse n'aho baba babona umutekano utameze neza bakabigeza ku nzego z'umutekano kugira ngo bikumirwe bitarava. Hanyuma tukababwira ko amategeko ahari kugira ngo akore, umuntu wese uzakora icyaha icyo ari cyo cyose cyangwa se uzahemukira u Rwanda ntabwo bizamugwa amahoro. Murakoze. Ibi byaha nibibahama bazahanwa gute? Ibi byaha bifite ibihano bigiye bitandukanye. Amategeko afite ukuntu bigenda biteganya. Hari ibyo bita ko ibyaha babihuza. Ibihano iyo umuntu akurikiranyweho ibyaha byinshi babyita impurirane z'ibyaha, n'ibihano hari uko amategeko agenda biteganya, ariko icyo twakuramo ni uko uhanishwa igihano kinini mu byaha byose ukurikiranyweho. Murabashyikiriza ubushinjacyaha ryari buriya? Dosiye igiye gutangira ikorwe, iperereza igiye gutangira, ibimenyetso byegeranywe, dosiye n'irangirizo izashyikiriza ubushinjacyaha. Ikibazo cya noblesse na antenne kuko ari bimwe bituma aho babwira ngo bajyane bibashukika byihuse, ntabwo inzego z'umutekano zikigaragariza leta babe bajya ko bakemo, kuko ikadire zinari bafatwa bakabarangiza bakavuga buroke ituma nk'izi barazivuga. Kutagira umurimo ntabwo byatuma uhitamo kujya mu bintu bibi. Ngira ngo abantu bose ntabwo dufite akazi, ariko ntabwo ibyo ngibyo ngira ngo ni nk'amahitamo y'umuntu. Ntabwo kuba udafite akazi byagushora mu byaha, nta nubwo yaba excuse uko ari cyo kintu cyatuma umuntu ashorwa mu byaha kubera ko adafite akazi.
Ni prosesi uko ubize haje abantu benshi ngira ngo mwarabyumvise ku maradio ahantu hagiye hatandukanye harimo abaje bagera ku 8 niba nibuka neza bari barakatiwe n'inkiko gacaca bashyikirijwe amagereza uyu munsi bakaba barimo bakora ibihano bari barakatiwe ni prosesi ni ibintu bigenda bikomeza ntabwo ari abagusa n'abandi bazakurikirana uzaba afite icyo akekwaho cyangwa se yaragize uruhare mu bikorwa bigize icyaha azakurikiranwa mu mashyamba ya Kongo niho bafatiwe bafashwe n'ingabo za Kongo twese twarabyumvise ku makuru nanabisubiyemo ko bafashwe n'ingabo za Kongo mu buryo bwo kugira Ha, ibyo ndumva bitari mu nshingano z'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ariko ibyo aribyo byose ni ikigaragaza ko ubufatanye bumeze neza. Wagiye uvuga imitwe itandukanye banyuramo cyangwa barimo yose yibumbiye muri cya kintu cyitwa kwivayo cyangwa n'indi mitwe ku Rwanda. Hari aho bihuriye ndetse baranakorana. Abadakunda u Rwanda nabo babonye impamba yabo bo nta mahirwe bagira nta nayo bagize nta nayo bazagira abo ntabwo ari ukubifurize nabi ahubwo nuko tubifurize neza bakanga kumva Umukuru w'igihugu agaragaje ko muri uyu mwaka mushya wa 2020 u Rwanda rwiteguye guharanira amahoro n'amajyambere by'abana barwo ku kiguzi icyo ari cyo cyose aboneraho no kongera kwifuriza abanyarwanda umwaka mushya muhire abantu bakwiriye amahoro abantu bakwiriye gutera imbere nibyo twifuza ariko kuko bidapfa kuboneka gusa umuntu wese agomba kubiharanira witeguye no kubiharanira abanyarwanda inshuti z'u Rwanda mukomeze kugira amahirwe n'amahoro uwanga u Rwanda nawe azakomeza ahure n'akaga ikibazo kibaturukamo abo batifurize neza u Rwanda nacyo kimaze gukemuka kiragenda gikemuka hasigaye nk'icumi ku ijana ubwo nacyo kiraza gufata umurongo